ngo uyu mutima wanjye nkoranye iki kintu no wohe nutanga yewe sino kugirira ubuntu gufasha abakene gusa ahubwo nugira n'ubuntu bwo gutanga no mu rusengero ujye ubikora uvuga ngo ngamije yuko data wo mu ijuru azangororera ngamije yuko Kristo azangirira neza. Bakunzi ba televiziyo Impuhwe turabashuhuje muri iki gitondo mu izina rya Yesu Kristo. Muraho, Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagirire neza. Muri abantu bacu, muri abantu beza, turabashima cyane, turanabakunda kuko tugirira neza, mukaduha ibitekerezo, mukaduha impuguro, bamwe mukatugaha ibyo twica, abandi mukatubwira ibyo tugomba gukora. Turabakunda cyane, Imana ibaha umugisha. Rero turi muri za gahunda zacu zo kwiga ijambo ry'Imana, aho tugiye gukomeza gahunda zacu zo kureba ngo ijambo ry'Imana twaryiga gute, ni gute tubasha kuba twagendera mu ijambo ry'Imana mu buryo butandukanye twiga Bibiliya. Twafashe gahunda yuko mu gihe cyose Imana ikidutije izi mikrofone, Imana ikidutije ubu buryo bwo kugira ngo tujye tuza dufata akanya tuzajya dusoma, tugasomana namwe igitabo runaka cyo muri Bibiliya, tukakirangiza, tugashaka ikindi gitabo muri Bibiliya tukagikomeza kugeza ubwo wenda tuzasoma ibyo dushoboye. Sinavuga ngo tuzasoma Bibiliya yose tuyirangize, ariko tuzagenda tugerageza tuvuye ngo turimo turasoma Bibiliya hano ku Impuhwe TV. Rero ni Serene Nerina Nziza Muranzi, ndi umukozi w'Imana. Imana ingiriye umugisha kugira ngo tubane namwe. Rero ngiye kuganira namwe ijambo ry'Imana hano muri Matayo ibice 6. Ubushize twaganiriye ku buryo Yesu ataje gukuraho amategeko, ahubwo yaje kuyakomeza. Tugiye gukomeza na Matayo, aho turareba uburyo Yesu yabwiye abantu ngo ni tukajye duha abantu tugamije kwishimisha, ngo Yesu aduhana kutagirira ubuntu kwishimisha. Icyo Yesu adushakaho nuko dukora ubuntu, tugira ubuntu, ibyo dukora byose tukabikora tutagamije kwishimisha, tutagamije gushimisha isi, tutagamije kwigaragaza ngo niba dutanze ngo twigaragaze, mbese ntago ari ukwishimisha. Reka dusome Bibiliya, ni ibice 6, umurongo wa 1 turageza ku murongo wa 4, aho bavuga ngo mwirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko nimugira mutyo ari ntangururano muzagororerwa na So wo mu ijuru. Ahubwo nugira ubuntu ntukavuze ihembe imbere yawe nk'uko indyarya zigira mu masinagogi no mu nzira ngo bashimwe n'abantu. Ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo. Ahubwo weho nugira ubuntu ukuboko kwawe kw'ibumoso kwe kumenya icyo ukw'iburyo gukora, ahubwo ugira ubuntu bwawe wiherereye, nuko So ureba ibyiherereye azakugororera. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Dusome no mu Cyongereza, Matthew chapter 6, the title is Giving. Take heed that you do not do your deeds of righteousness before men, to be seen by them. Otherwise, you have no reward from your Father who is in heaven. Therefore, when you do good deeds, do not sound a trumpet before you as the hypocrites do in the synagogues and in the streets, so that they may be glorified by men. Truly, I say to you, they have their reward. But when you do good deeds,
Do not let your left hand know what your right hand is doing, so that your good deeds may be in secret, and your Father who sees in secret will himself reward you. The explanations in English, I have to read them. Act of righteousness. This is doing good to do others. If one does good in order to receive the recognition of men, then he has received his reward. Christians let their light shine, but not for the purpose of drawing attention to themselves. When you do good deeds, the Pharisees, hypocrites, carry sounded the trumpet when they gave to the poor in the streets. In drawing attention to their act of giving, they received all the reward they would receive. Christians should give in a manner by which they do not intentionally seek the praise of men. In secret, Christians should not give for public display. Their giving should be as private as possible in order that one's motive for giving be kept pure. See Romans 12 verses 8. Reka dusome naho mu Baroma ibice 12 umurongo wa 8 turebe icyo hatubwira ku gutanga. Haravuga ngo erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza. Mu Baroma ibice 12 umurongo wa 8 turebe icyo hatubwira. 12 umurongo wa 8 haravuga ngo cyangwa uhugura agira umwete wo guhugura, ugira ubuntu abugira atikanyiza, utwara twarana umwete, ugira imbabazi azigire anezerewe. Imana idufashe cyane. Hano dusomye amagambo Yesu yabwiye abigishwa be ari kubigisha, aravuga ngo rero icyo nababwira abigishwa banjye ntumwa zanjye mwe mwankurikiye mukaza, ndabinginga kugira ngo mugire ubuntu. Ubuntu bundi ni imbuto y'umwuka wera. Ubuntu ni imbuto Imana iduhamagarira kugira ngo tujye tugira mu gihe dukora ibikorwa byacu byiza. Ariko Yesu aravuga ngo nubwo mbabwiye ngo mugire ubuntu, ariko mwe kugirira ubuntu kwishimisha, mwe kugirira umuntu to have the public attention. Wigira ubuntu ngo abantu babone ko Serena agira ubuntu, ngo abantu babone yuko uri yagira ubuntu. Kugira ubuntu hano ngewe uko mbyeterprete icyo Yesu yashaka kuvuga, yashaka kureba intention nkuko tubisomye hano muri Bibiliya y'Icyongereza. With non intention, when you do good deeds, the Pharisees, hypocrites, carry sound the trumpet when they give to the poor in the streets, in drawing attention. Nukuvuga ngo hano abafarisayo bo babikoraga bashaka kugira ngo bagire attention y'abantu, ugasanga ari kugira ubuntu, ariko we mu by'ukuri icyagamije no kugira ngo abantu bamubone, abantu babone yuko we yagize ubuntu, abantu babone yuko we hari ibintu byiza yakoze, ugasanga mbese niyo gahunda afite, bamurebe bamuhimbaze. Rero ijambo ry'Imana riratubwiye ngo nugira ubuntu ukagirira abakene ibyiza, ukagirira abantu b'imfubyi batishoboye ukabakorera, wifata ikondera ngo ujyane mu muhanda ngo ugende uvuye ngo nagize ubuntu. Ahangaha ndaza kubitandukanya n'ibikorwa tujye dukora mwimpuwe mu biganza by'impuwe, kuko dukora ibikorwa byinshi byo gufasha abantu batishoboye. Iyo dufasha abantu batishoboye tugahamagara abantu ngo nawe zana inkunga yawe, ngo nawe tanga igikorwa cyawe, ntabwo tuba tugamije kugira ngo babone ngo ibyo turi gukora ni ibyacu. Umutima niwo ugomba kurebera ukavuga ngo uyu mutima wanjye nkoranye iki kintu no wohe nutanga, yewe si no kugirira ubuntu gufasha abakene gusa, ahubwo nugira n'ubuntu bwo gutanga no mu rusengero. Ujye ubikora uvuga ngo ngamije yuko data wo mu ijuru azangororera, ngamije yuko Kristo azangirira neza. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Wibikora ugamije kugira ngo bagushime, wijya gutanga ugamije ngo pastor agushime, wijya gutanga ugamije ngo bakubone, ahubwo bikore ugamije yuko Imana yakugiriye neza. Kora ibintu niko kwa kundi kwibanga ryo mu mutima. Kora ikintu kugira ngo so wo mu ijuru akunezererwe. Kora ikintu kugira ngo ugire nawe umuntu ugirira akamaro mu gihe gikwiriye. Yesu ashimwe cyane.
iri jambo niko ritwigishije. Ndakwinginga mwene data, birashoboka ko nawe ahari wajya gukora ibikorwa ukigaragaza cyangwa se kugira ngo abantu bagushime, ngo abantu nibaramuka bagushimye bakagushimira ibyo bikorwa byawe byiza ukoze, ngo ingororano zawe zizagarukira aho ngaho. Ingororano zawe zizagarukira kuri kwa gushimwa n'abantu. Ariko nubikora ugambiriye ko data wo mwijuru agushima, ugafasha abakene ugambiriye ko Imana igushima, ugafasha umuntu kuko wamugiriye sympathy, wamugiriye piti, wumvishije ko nawe hari icyo wakora, data wo mwijuru azakugororera. Imana ishimwe cyane. Reka mbabwire kuri ibi bintu byo gutanga. Ibi bintu byo gutanga nagiye mbiboneramo Imana mu buryo butandukanye. Ibi bintu byo gutanga byagiye binkura mu kaga gatandukanye. Ibi bintu byo gutanga nagiye mbiboneramo umugisha mwinshi. Imana ibimeramo umugisha, Imana ingirira neza, imumugisha hano mwisi, kandi ntekereza ko no mu ijuru hari ingororano z'abantu bagiye batanga batitangiriye. Nagize impano numva jewe ubundi muri kamere yanjye ngira impuhwe. Iyo ndi kubona nk'umuntu numva natanga kugeza igihe ibintu bishize. Rwose ngira ubuntu, ngira impuhwe, nkumva natanga, gutanga giving ni ikintu kimbamo. Ndatanga ibintu byanjye wenda sinsandaguza, ushobora kunsaba rwose nkakwima kuko mbona ko nanyura. Ariko umwuka wera yaje muri ngewe akanyobora ati nibi bintu nubwo byaba ari na miliyoni bitanga na hariya ku murimo wanjye. Ngira gutya nakuva umwuka wera bimbwiye nkabitanga, kandi nagiye mbona inyungu. Imana yagiye intabara. Ndibuka igihe kimwe twubakaga urusengero hariya mu Kagarama muri ADPR, noneho baraza kwitanga. Hari umuvugabutumwa sinibuka izina rye, araza aritangisha aravuga ngo nukuri ngo abantu nibitanga. Twabaga mu basengero gatoya, abantu barabizi n'ubu karacyahari. Noneho dushaka kubaka urusengero runini. Ariko icyo gihe nta bushobozi twari dufite. Umugabo wanjye niwe wakoraga, nanjye nakoraga utuntu tw'udusekretariya publique hariya, nta kazi gafatika gahari nari nakagize muri za 2000 na kangahe sinibuka neza, 2006 nari nwite abana b'impanga. Hanyuma nza baza kwitangisha mu rusengero. Twari tugishingirwa, ikintu gihenze cyari nk'intebe zo muri salo. Nibyo bintu twumvaga dufite bihenze icyo gihe, kuko ndibuka umugabo wanjye yakoreraga umushahara ngira ngo utarenga 240, kandi yarasabye credit ngo yubake kuko twashingiwe twebwe tuba mu nzu. Ubwo urumva yari afite avance sur salaire, byanze bikunze yasigaraga amafaranga make nk'ibihumbi 150. Nibyo twabeshagaho. Ariko bagiye kwitanga mu rusengero, noneho bavuga ati abantu bahaguruke bitange. Mubwiriza ubutumwa aravuga ati nimutange Isaka. Muzi izo nyigisho zigeze zibaho ari nyinshi. Mutange Isaka. Imana idufashe. Muri icyo gihe cyo gutanga Isaka, noneho rero umugabo wanjye nawe ndi muri korari, nawe ari kudiyakona inyuma mu guprotokora abantu binjira. Araza arambaza ati ese none dutanga iki? Twitange iki ko tujye gutangira urusengero runini, tubigenze gute? Ndibuka icyo gihe tugiye kwitanga, twaravuze dutereka twitanga 500. Mu by'ukuri 500 byari umutwaro icyo gihe kuri twe, yari amafaranga menshi. Muri 2006 twari tutaranayakoza mu ntoki ngo tuyaterure gutya tuyafite. Usibye intwererano bigeze badutwerera ziba nyinshi, dukora ubukwe dusagura ibihumbi bigera muri 700. Niyo menshi twari twarafashe. Icyo gihe nyatangizamo agasekretariya publique hariya Kicukiro centre. Naho ubundi ni ukuvuga ngo kwitanga 500 kwari ukwihara. Umuntu akavuga ati ndiseye, tuyatanga twizeye twumva ko tuzayakura mu mishahara. Bene data hari igihe cyageze mu nsengero abantu bakajya bitanga n'umutima ukunze, bitanga babwirijwe n'umwuka wera, atari kwitanga ngo baturebe. Ubu munsi mbona umuntu ajya no kwitanga mu rusengero akabikora kuko abapasitoro nibyo bintu basigaye bevara ubu Kristo. Noneho ugasanga n'abakristo byabagiyemo bakitanga ngo pastor amurebe, bakitanga ngo batavuga ngo sintange cya 10, ngo batavuga ngo simfasha, ngo batavuga ngo sinshyigikira. Ndetse iyo utanitanga babona hari uko umeze, batangira kukugenda bo ntabwo ukijijwe. Ugasanga nibyo byabaye evaluation y'agakiza. Reka nihute icyo gihe twaritanze. Noneho ngera igihe cyo kujya kubyara. Ngiye kubyara njya Faisal, mbyara umwana w'imfura umwe agira ikibazo, bari impanga, agira ikibazo ahita abura umwuka akivuka. Amaze kubura umwuka
noneho ikintu cyabayeho nuko ubwo ngubwo bamujyanye muri Suez intensive, umwana yararize umwuka urahera burundu, bashyiramo ibimashini bimugira. Naje gusenga ibyo n'ubundi buhamya, nza gusenga Imana nabwo hari uburyo yankoresheje. Ndagenda ku munsi wa kane umwana atarongera kurira, njya kureba abaganga, ndababwira nti ariko icyo gihe nari narose inyamaswa nyinshi zishaka kuntwara umwana, zishaka kumwiba, noneho ndwana nazo mu masengesho, ndarwana ibikisi bitandukanye byaje, kimwe gishaka gufata akaguru, ikindi gishaka gufata akaboko, ndwana nabyo, ndwana intambara bari banambaze. Ariko ku munsi wa kane nari ntangiye kwiyubaka, numva ntangiye kuba nanjye nasohoka nkava mu cyumba. Ubwo ngubwo ni nako ndi konsa umwana w'impanga wundi nawe ari muri Suez intensive, ntarongera kurira. Byese byari ibintu birebire. Hanyuma muri iyo ntambara narwanye rero nza gutsinda bya binyamaswa. Bukeye mu gitondo ndagenda njya kureba abaganga, hari Dr. witwa Mucumbitsi n'abandi, ndavuga nti ngiye naraye ndose kandi umukristo ndasenga, none rero mureke umwana wanjye ubwo mu muhamasonde akaba atarira n'ubundi abya bintu bacishamo hari y'amaserumo, akaba atarongera kurira, umutima utarongera guhaguruka, nimureke ngiye muhamashireka nka nyina. Icyo gihe n'umwuka wari wankoreyemo, ndagenda baravuga ati ariko ubwo uri mama ukaba bivuze, sasa noneho genda ukama amata yawe uyashyiremo ibibero uyazane, aho kugira ngo tumuhe serumu zisanzwe tumuha amashereka. Imana yaje gukura muri ayo mashereka, noneho ayo mashereka namuhaye umwana akimara konka amashereka, nta saha yaciyemo umwana arongera ararira nyuma y'iminsi 4. Hanyuma rero kanihutisha ngiye kuri icyo cyo gutanga, Imana yadutabariye kuri uko kwitanga mu rusengero. N'ukuntu tumaze kwitanga, Imana yaje gukora igitangaza. Noneho baduca icyo gihe $1,127,000 muri 2016 Faisal. Ayo mafaranga yari menshi cyane kuri twebwe. Bayaduca noneho assurance yanjye twararengeje profo yari 300,000 aho umugabo wanjye yakoreraga, kandi noneho twebwe twari tubitse 200,000 byonyine. Bibi ikibazo gikomeye no wamya burebure. Icyo gihe Imana ikora igitangaza, ndayibutsa ndavuga ni Imana, urabizi ko duherutse kwitanga kubaka ku nzu yawe tugatanga 500,000, ugira igitangaza ukora. Ikintu kitangaza cyabaye Imana yakoze ntazibagirwa, nuko Imana yagiye ikorera mu bantu b'abanyamahanga bari babonye utwana b'abanyamerika bakoranaga n'umugabo wanjye. Ubwo yabahaye amafoto nyine mu macaca atandukanye, aravuga ati twabyaye impanga, bari bamenye scenario y'ukuntu umwana atongeye kurira muri Suez intensive. Noneho ku munsi wa kane ababahaye amafoto ati noneho umwana yakize, amaze gukira, none ubu ngubu turi mu bitaro ibyumweru 2 ariko birashize, fagitire baduhaye fagitire ndende mu dusengere. Akibabwira bo baratangiye mu matorero yabo barakusanya. Ubwo ndi kuvunagura kugira ngo iminota yacu itaba myinshi. Barakusanya amafaranga, avuga ati nta kuntu abakozi b'Imana baba bagize umugisha babona abana noneho bashaka kugira gute babura icyo bishyura. Ndababwiye ngo twatashye tuva mu bitaro Faisal. Icyo gihe iyo wago udafite amafaranga waratahaga bakazayakwishyuza ikindi gihe. Ubu ngubu sinzi uko bimeze niba uwakwemererwa gutaha. Turataha tuza mu rugo tugenda n'idene tutishyuye na ya 200 dufite turayajyana, kuko urumva 200 muri miliyoni yari menshi. Gutanga bene data biza no mugisha. Abantu baragiye bakusanyiriza muri Amerika amafaranga tutabizi. Noneho hashize nk'iminsi 2 bahamagara ku kazi aho umugabo wanjye yakoreraga, baramubwira bati yakoraga muri World Relief, niba abantu bamwe babizi babyibuka bo bakoranye barabizi. Barandika baravuga bati twebwe amatorero yo muri Amerika twakusanyije kugira ngo twishyurire uwo mwana wavukiye mu bitaro, uwo mukozi w'Imana ye kugira ikibazo. Haleluya, Imana ishimwe cyane kuko Imana igira neza. Niko rero byagenze. Noneho icyo gihe bamaze gukusanya gutyo amafaranga araza, bahamagara papa Mugisha baravuga ati noneho ngwino ufata amafaranga. Aragenda ajya ku kazi afata envelope, yaje ambwira ati nukuri ndatwaye $1,200,000 muri envelope. Ati yari menshi cyane, ati nagiye nya deposa Faisal abantu bose bakajya begerayo. Yari menshi muri 2006, yari menshi. Ndibaza ko abantu bare batarakira cyane ngo bagire menshi, no guhari hariho abakire bafite menshi. Turashimye Yesu, icyo ni gitangaza. Hari abantu dusengana mu Kagarama Ahore bavuze atari kubundi hariya kwa Isironi barajya kwihandagaza bajye mu bitaro bikomeye kubera iki? Twe tujyana isezerano ryo kuvuga ngo Mana twaragukoreye kandi iyo duhaye ubushobozi turitanga. Iyo twitanze nawe ujye witanga mu byacu. Imana ishimwe. Nujye utanga mu rusengero ugahaguruka ukavuga ngo nditanze, jye ubikora n'umwe
umwete, ubikore wumva uri gukorera Imana. Jya ubikora wumva uri gukorera umugisha w'Imana, ubikorere wumva ufite ishyaka. Urwo ni urugero rumwe. Mfite ikindi gihe nabwo twari turi gushomera njyewe n'umugabo, twese projet nakoreragamo yarangiye, nawe yicaye, twese turagenda turicara turashomera. Maze ikindi gihe nabwo baravuga ati mwitange mu rusengero, nabwo turahaguruka tuti turitanze. Kandi hari mu kwa 11 akazi kanjye karangiye mu kwa 10, n'amafaranga rero y'imperekeza urumva niyo twakoreshaga muri icyo gihe. Nta kindi, nta bundi bushobozi. Nawe yaravuye gukorera masters mu Buholandi. Mbese turi muri crise pe, turagenda turavuga ngo ese abandi bitange tumenyereye gukora umurimo w'Imana dusigare, oya reka tugende twitange. Nabwo turavuga ngo turitanze 500 nta kazi tugira. Ndi umushomeri nawe ari umushomeri, turavuga ngo turitanze, turizera. turavuga ngo kwitanga, gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa. Ntuzatanga utegereje ko bagushima, ntuzatanga utegereje ko bagusubiza, kuko abantu bo ntabwo bazagusubiza. Icyo gihe twamaze kwitanga, hari kuri Noheli, turaza tujya mu cyumba, turambura umukeka, turasenga, turavuga ngo Mana, turi abashomeri ariko twagize ishyaka ku murimo wawe, turitanga. None ko twagize ishyaka Mana, dutabare. Icyo gihe mu kwa 2 Imana ikoresha umuntu, araduhamagara, ahamagara umugabo wanjye, aravuga ati dufite amafaranga ari muri projet y'ubushakashatsi ya consultance, ati muri ibi bintu uvuye kwigamo, ati ntiwaturangira umuntu wabikora. Aravuga ati ese ibyo bintu ko ari byo mvuye kwigamo, ahubwo mwazanye iyo consultance nkayibakorera ko ntarabona kandi kazi. Yesu ashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana yacu ni nziza. Noneho ubwo abarateze aragiye, hari muri 2011 gutyo, arateza agiyeyo. Agiye aravuga ati rero dufite hano miliyoni 5 tugomba gukoresha, ni kuri projet ya UNICEF, kandi nitutayakoresha barahita bayatwara mu kwezi kumwe. Dukeneye umuntu ukora consultance byihuse. Umva, yahise avuga ati iyo consultance rwose ni ikintu cyoroshye turayikora. Ndibuka yafashe kontra, nanjye mubera umukozi, dushaka n'undi muntu umwe, tujya gukora ubushakashatsi mu nkambi zitandukanye, dukoramo consultance. Miliyoni 5 bahita bazitwishyura mu kwezi kumwe. Za miliyoni 5 duhita dukuramo icya 10, dukuramo na yandi 500 twitanze mu rusengero, andi asigaye tuyikenuzaho ibibazo. Nta nubwo Imana yanatinze. Icyo gihe nahisemo nakazi muri projet y'Abaholandi, nakozemo imyaka 6, nawe ahita abona akandi kazi muri Global Community. Tuba turazahutse, turagiye gutya. Bene data, nta muntu witanze ngo akorera Imana imucyurireho amara masa. Imana ifite amafaranga, Imana ifite ibintu, Imana ifite ubutunzi, Imana ifite ibintu byinshi. Imana irafite, niwitanga ugakora umurimo w'Imana. Bene data, nimujya mubona ndimo ndi kugenda nkajya mu bakene, mukabona ndi kugenda namanutse imisozi, ndi kubahamagara mwitanga, mutange 5, mutange 30, nimutange. Bene data, mbabwiza ukuri, nuko Imana yacu ihemba neza ntiyambura. Ntabwo nzicwa n'inzara narakoreye Imana. Iki kintu twari turi kwigaho ni ikintu bita gutanga. Bikora utagamije kwishimisha, bikora utagamije kwinezeza, ahubwo bikora ugamije gukora umurimo w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Nakivugaho ibintu byinshi cyane, kuko nk'uko munyamubona ngo ibiganza by'impuhwe, ngo Impuhwe TV, twe twubakiye kuri iki kintu cyo gutanga, twubakiye kuri iki kintu cy'ubuntu, twubakiye kuri iki kintu cy'impuhwe, kugirira impuhwe abantu batishoboye, kugirira impuhwe abantu babuze uko bagira. Numva uwo mutima mufite. Iyo Imana impaye ubushobozi, icyo nshoboye ndagikora. Iyo Imana impaye ubushobozi, nkabona umuntu wenda aje kuvuga ijambo ry'Imana, nkabona ariko nta gatike afite, iyo mfite 10,000 ndetanga, nkavuga ni ahasigaye Imana izampa yandi. Ntago inzara iranyica, ntago ndabura uko ngenda, sindabura essence, sindabura transport, kubera ko Imana intongiye muri uko gutanga. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Reka turangize iri jambo, kuko twiga ikintu bita gutanga. Ikintu twize ni ikintu cyo gutanga, ni ikintu cy'umugisha. Ndakwinginga ngo nawe ujye utanga, kandi ugirira ubuntu bwawe, atari ukugira ngo winezeze. Imana ibaha umugisha. Reka tubasengere. Data buja mwiza, turagushimye, turaguhimbaje Mwami, tuguhimbarije abantu badukurikira ku Impuhwe TV, tuguhimbarije abantu babana natwe, tuguhimbarije abantu batwitaho. Turakwingize nyakuri
kukubaha kugira ngo iki cyigisho dutanze cyo gutanga mwami wongere ugihindure gishyashya mu bugingo bwacu, kandi n'abadukurikira bose nabo barebe Mana, ureke icyo cyigisho kibe kuri bo, ugendane nabo ubagirire neza. Urakoze, ndagushimye, ndaguhimbaje ko ubana natwe tugirira neza, icyubahiro no gukomera bibi byawe. Uhereze umugisha abantu bose bagirira neza, abantu batishoboye. Uhereze umugisha abantu bose batanga batagamije kwishimisha, ahubwo bagamije kugira ngo abantu bawe bafashwe. Ujye ubaha umugisha, kandi uhe umugisha mwami imirimo y'amaboko yacu, kugira ngo natwe tuzaye tubona ibyo dutanga. Tubisenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amina. Imana ibaha umugisha. Bye bye. Mujye mwibuka gusharinga ibi byigisho byacu bigere ku bantu benshi. Imana ibahe umugisha. Bye bye.